Uzumfasha mu buryo bwo kuririmba. Hariho Merci na Ntuza na Musuke. Merci na Musuki. Eh. Turimbira indirimbo imwe ya Merci. Indirimbo. Kuko umuntu ukunda ntiwoyoberwa indirimbo yo habe no guhoba iki, kandi uririmbe uzamuke. Mbega urukundo. Oya, iyo ngiyo ntabwo ari iya Merci, ntabwo ari iya Merci iyo ngiyo. Merci. Nkeneye indirimbo yiwe, niyo yagufashije. Indirimbo ye nje nari nzi ngo iyo ni iyiwe kuko ariwe wayiririmbye. Oya, iyo ngiyo ntabwo ari indirimbo yiwe. Iyo ndirimbo nimba ari iyaba Daniela na James, ni iyabo iyo ngiyo. Wewe turimbiye indirimbo ya Merci. Iyo nje niyo nari nzi, iyo ndirimbo F ye. Turayizi. F afite umukozi w'Imana. Ndayizi. Ngayiririmbe niyo ya Merci. Efuta afite umukozi w'Imana ahigiye Uwiteka umuhigo, ati mugabize Abamoni ikibabanza gusohoka imbere y'umuryango nzakigutambira amashimwe akubereye, wawibuka guhiga umuhigo wahize, kandi amashimwe azahora mu kanwa kawe. Irizo. Erezo. T'enfitire sempre. Afitire sempre. Je. Ngaho komeza, komeza. Je, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Commentaire, ariko commentaire tuzazibona zinshi, bazotubwira amakuru yose. Hanyuma tureke iby'ishuri. Mu buzima busanzwe imuhira niki kintu ushoboye ukora? Imuhira sinocumbira abantu benshi. Uzi gukaranga n'imboga neza neza? Ndabizi. Ni izihe mboga ushobora gukaranga? Imboga. Gusa nyine imboga nyine umuntu nyine aza akaranga imboga nyine zitandukanye hari. Ni izihe ziza zigufasha ugakaranga abantu bakanezerwa? Basi nk'amashu. Abantu baza bajya amashu bagume badukurikirane. Hano hari umuntu uzi kuyakaranga. Uri umuntu w'umugabo kabisa. None se mu ikanisa ni ikintu kiza uzi ushobora gukora iyo ushitse mu ikanisa? Uzi ushobora? Hello, hello guys, abakunzi ba Frank M Official. Turabegereje ni ya channel yacu mumenyereye, dukomeje kubashimira ibikorwa byanyu, dukomeje kubibona, mukomeje kudushigikira. Imana ikomeze ibahe umugisha. Hano murabona ko twazanye umusore. Uyu musore araza kutwibwira, afite amakuru menshi yo kutubwira. Karibu twibwira kugira ngo dukomeze gahunda y'uno munsi. Je banita Nkunda Tabazi, kaba umutwari, muzehe ni Rutaha. Muzehe ni Rutaha. Kaba umwishwa w'Abasita. W'Abasita. Hanyuma imuhira hakaba ku Ndondo kuri Nyagwango. Nyagwango. Nyagwango ni imuhira. Ababyeyi bawe batuye Nyagwango nyine? Niho batuye. Oh, none se hano utuye hehe? Muri Jewe Bujumbura we hano? ntuye hano Mutakura 6 nimero 12. Ndumva kabisa uri uwo mujyi. Niho Tuye mu ntuye gisagara cya kabisa. Bujumbura. Niho ntuye. Hano hantu hamaze iminsi myinshi. Mpamaze n'umwaka wa mbere nkihigira. Birumvikana kabisa, kaze kuri channel yacu. Iyo niyo channel yitwa Frank M Official. Ibereyeho ibiganiro n'ibindi bindi nyine bitandukanye, ariko bitari bibi. Turakwiyegereje. Hanyuma wavuze ngo witwa Nkunda. None se Nkunda, mu buzima busanzwe ukora iki? Ni iki kintu ukora? Jewe ndi niga ishuri. Wiga ishuri? Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu? Primaire? Oya, secondaire. Secondaire. None se mu ishuri ni iyihe kuru izi gufasha cyane? Twarayize amashuri. Ndibaza hari ikuru bakazamva nawe izi gufasha cyane mu ishuri. Ikuru? Wenda nka France. France. Hariho amalecture twize muri français, ntahari? Arahari, arahari. Arahari. Ariko wenda muri ntuza secondaire hari igihe batazaba wenda bayiga amalecture. Ni ukuvuga ko na primaire hari amalecture twize, turacyanafite no mu mitwe. Okay, na no kwama ngusomera amalecture nk'atanu. None wewe, njyewe nkeneye unsomere lecture imwe, numve nyine ko ibintu byagiye bigenda neza. Lecture ntazo nanibuka. Nta n'imwe? Oya, ntazo kabisa nanibuka. None ko urumva wowe ukaba warasinze ishuri? Oya, ntabwo nasinze. Aho mu ishuri urimo français mwiga ibiki? Wiga muri section? Jewe commercial. Commercial. Niyo niga. Birumvikana kabisa. None se muri commercial mwiga iki? Mwiga iki? Twiga imibare. Imibare. Français ni iki kintu kiza kigufasha muri commercial? Ni iki kintu kiza kigufasha? Basi conjugaison. Conjugaison. Conjuguer verbe avoir au temps présent. Je, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont, elles. Uvuge cyane, uzi uvuga cyane. Commentaire baza kutubwira commentaire. Je, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Temps futur simple. Temps futur simple. Je. Ngaho komeza, komeza. Je, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Commentaire, ariko commentaire tuzazibona zinshi, bazotubwira amakuru yose. Hanyuma tureke iby'ishuri. Mu buzima busanzwe imuhira niki kintu ushoboye ukora? Imuhira wenda nyine ndateka. Urateka. Utekera nk'abantu bangahe? Abantu. Abantu nyine benshi, nocumbira abantu benshi. Uzi gukaranga n'imboga neza neza? Ndabizi. Ni izihe mboga ushobora gukaranga? Imboga. Gusa nyine imboga nyine umuntu nyine aza akaranga imboga nyine zitandukanye, hari Ni izihe ziza zigufasha ugakaranga abantu bakanezerwa? Basi nk'amashu. Abantu baza bajya amashu bagume badukurikirane. Hano hari umuntu uzi kuyakaranga. Uri umuntu w'umugabo kabisa. None se mu ikanisa ni ikintu kiza uzi ushobora gukora iyo ushitse mu ikanisa? Uzi ushobora? Ni uzi ushobora mu ikanisa? Ikanisa? Mu ikanisa nyine umuntu akora nyine wenda umuntu ashika nyine asenga mu ikanisa. Ni iki kintu mu ikanisa uzi ukora? Ukora iki? Ndi umukorari. Uri umukorari? Mbese umuririmbyi? Ngaha turirimbire ikorasi imwe izi gufasha kandi wiririmbe abantu bayumve. Amarembo niyugururwa, dore umunezero tuzahabonera. Amarembo niyugururwa, amarembo, amarembo niyugururwa, amarembo, amarembo niyugururwa, dore umunezero tuzahabonera. Amarembo niyugururwa. Urakoze cyane kabisa, ndumva ufite n'ijwi, ufite impano yo kuririmba kabisa. Hanyuma reka tujabuke aho hakurya iwacu. Ndanga urahakunda? Ndahakunda cyane. Urahakunda cyane uburyo uhapfira? Hariho cyane. None se Hariho kwanga muri gakondo. None se kuri hano kandi nzi ko abandi bariyo, ni iyihe mpamvu? Jewe ni impamvu y'ishuri, ariko nanje nyine mu minsi iza nzaza. Ntabaretse ishuri bagendayo? Baza bajayo. Kubera iki wowe utogenda? Jewe kubera nyine impamvu nyine z'ishuri, hari igihe nyine wenda ababyeyi umuntu ababwira bakanga. None se bazamuka. Ukunda ikintu, urumva nkawe ugiye mu gihugu cyawe ugiye gukora ibikenewe, bokwangira gute? Oh, ntabwo bonyangira. None ejo uzogenda? Oya. Tukurire iti uzogenda ejo? Jewe oya, sina. Kubera iki? Gusa nyine ntibiragera, iminsi yo kugenda ntiragera. Ni ukuvuga uri umunyabwoba? Oya, ntabwo kabisa. Ni iki Jewe gituma? Jewe ikibitera ni ukubera ishuri ritarafunga. Ishuri? Ishuri nakubwiye ko hari abaza barita bakagenda kubera gukunda igihugu. Kuri tiyo bazarita nyine. Bikurikiranye n'uko nyine wenda babifashemo, babyumvisemo nyine, babyumvisemo. Ariko Je uzagenda igihe. Sindabyimvamo kabisa byo nyine byo guta Uracyakeneye ishuri. umushasha. Eh. None se wowe tugiye muri Kongo ntushatse? Oya. Urumva Ibyo gushaka. uzoba uwuhe? Ibyo gushaka si ubu nyine kabisa. Kubera? Aya. Habura iki? Ntibirakunda. Nta muchéri wigeze ubona muri gisagara Oya. n'umwe? Ntawe. Kubera iki? Kabisa ntawe. Nta n'umwe? Oya, ntawe. Kubera iki kandi abakobwa buzuye? Jewe ni impamvu nyine wenda nyine hari ukuntu nyine umuntu yifata. Uza ubona bifata gute? Bifata nyine ukuntu nyine we usanga bifata nyine ukuntu kutari neza. Kagute ni kagute wabonye? Duheze umufano mutoya. Uko bifata, usanga bitwara nabi nyine, ugasanga Twari tugeze hehe kuribuka? Oya, nta ibi twari tugeze nyine hejuru y'ikibazo nyine waza umbaza c'abakobwa. Bajya abakobwa, nakubaje abakobwa. Ese abakobwa bose babonye ko baza bitwara nabi muri gisagara? Oya, si bose, ntabwo ari bose kabisa. None muri ba bandi bakeya washimemo mukamujana? Jewe oya, ntawe, ibyo gushima ntibiranzamo. Ko jewe nta Ntibinambamwo kabisa. Ko nta mukobwa uza mbona witwara nabi hano. Ntawe nza Wenda mbona. Wenda wowe utazubona we yaba utatwara nabi, ariko jewe ku bwanje, jewe ibyo iyo ico gitekerezo ntikiranzamo. None se watubwiye ngo uri Gifite umuririmbyi? kumvamo. Niwe muririmbyi uza Gifite ugufasha, akagufasha ukumva kabisa uno niwe wa mbere? Uzumfasha mu buryo bwo kuririmba, hariho Merci na Ntuza na Musuhuke. Merci na Musuki. Eh. Turimbira indirimbo imwe ya Merci. Indirimbo? Kuko umuntu ukunda ntiwoyoberwa indirimbo yo habe no guhoba iki, kandi uririmbe uzamuke. Mbega urukundo. Oya, iyo ngiyo ntabwo ari iya Merci, ntabwo ari iya Merci iyo ngiyo. Merci, nkeneye indirimbo yiwe, niyo yagufashije. Indirimbo ye je nari nzi ngo iyo ni iyiwe kuko ariwe wayiririmbye. Oya, iyo ngiyo ntabwo ari indirimbo yiwe. Iyo ndirimbo nimba ari iya ba Daniela na James, ni iyabo iyo ngiyo. Wewe turimbiye indirimbo ya Merci. Iyo nje niyo nari nzi, iyo ndirimbo F ye. Turayizi. F afite umukozi w'Imana. Ndayizi. Ngayiririmbe niyo ya Merci. Efuta afite umukozi w'Imana ahigiye Uwiteka umuhigo, ati mugabize Abamoni ikibabanza gusohoka imbere y'umuryango, nzakigutambira amashimwe akubereye. Wawibuka guhiga umuhigo wahize, kandi amashimwe azahora mu kanwa kawe, kuko ari muto y'umukiranutsi. Urakoze cyane kabisa, wavuze mutware Merci, iyo niyo ndirimbo yiwuzi. Hanyuma ya Musuke niyo ihuzi izi gufasha gusa, yiwe azarimba ukumva kabisa yagufashije, ni iyihe? Iyo nzi ya Kandi Musuke. Urimbire hejuru, kurarimbira gamme wayishyize hasi, zamuka uri umuririmbyi. Iyo ndirimbo nyine reka indirimbo ya Musuke. Izi gufasha. Ya Musuke. Ngaririmba. Nibuke wenda hari igihe nyine indirimbo zama zigenda nyine. Zigenda kabisa, birumvikana. None ni iyihe y'igitaramo gusa, nubwo atari iyiwe, ariko izi gufasha uzumva ari aririmba? Watinze. Reka nibuke. Yes, aho ndaza kukwibutsa. None se mutware, umukundira iki? Ni ayahe mavuta agira azatuma agufasha cyane, kandi hano huzuye abarinzi muri iki gisagara benshi? N'indirimbo ziwe nyine. Urazigira muri telefone? Eh. Uzogenda uzige neza, ubutaha uzokubaza iyi ndirimbo yasohoye ejo bundi nshasha, urayibuka? Indirimbo nshasha? Oya, ntayo nanibuka, Ni ntayo ukuvuga ko mfite. ntumukunda kabisa. Ntayo mfite. None Musuke we wabuze n'indirimbo yiwe n'imwe? Indirimbo ya Musuke gusa nyine ntayo nibuka, ariko. Ndazizi. Tuganire Igifaransa. Wambwiye ngo ukunda Français, niyo izi gufasha cyane. Français nyine hari igihe wenda usanga uyizi, ariko wenda kuvuga Igifaransa utakizi. Ariko wowe urakizi? Igifaransa? Oh, ndakizi, ariko kukivuga biza binanira abantu benshi kukivuga. Apana, turi kumwe nawe. Je ngene tukiganire nawe, warize. Kwiga kandi iyo narize, ariko hari igihe nyine kinanira abantu benshi. Nawe Icyongereza? Icyongereza naco wapi, ntaco. Ntacyo uzi. Icyongereza yego kiza kinanira n'abantu benshi, kirabananira, ni bakeya bakizi. Indirimbo ya Musuhuke nzayikubaza mu kindi kiganiro kiza. Uzogende wamumurepeta kuri YouTube. Yarekuye n'igitaramo, none ugende umukurikirane. Urumva? Sawa. Hanyuma dukeneye, hari akantu tugiye kubwira abantu badukurikirana kugira bazogakore agasabwa, kubera ko nibyo bikenewe, si uko se? Eh. Hanyuma ubabwire bakore subscribe. Uzakore subscribe. Uvuge witonze, ubabwire abafana ba Frank M Official muzokore subscribe n'ikenewe. Abafana ba Frank M Official muzakore subscribe. Hanyuma hello guys, murabyumvishije, ibisabwa muzobikore.